Urabizi ko ngiye Katabarwa ndi umwana mwiza nk'uko nari nabikubwiye, ndi tutaravo, akazi kose ngakora neza, ariko njyewe ndagiye. Nakubwiye. Ye. Ntabwo nyabona amagambo menshi. Ye. Ni ukuvuga ngo Boss. Imfunguzo iri hehe? Imfunguzo iri hehe? Imfunguzo Eh. ziri ku kabati kuri etajeri. Mbo ibyanjye ngewe nabirangije, sigara n'ibyo n'abavandimwe bawe. Iyi mbwara ngabiri wambwa ibisobanure bwana. Meze neza. Ese ya nzu wabonye umuntu uyikora? Ntabwo ndamubona. Ntabwo uramubona neza. Urimo kuvugana n'umuntu uvuga ngo hari uwaguhama, ngo ejo simba hari umuntu waguhamagaye akubwira ngo ashaka kuranya umuntu uyikora. Sha, uriya Unabonye uriya muntu murayi urimo hariya uteye uriya ubwoba. muntu siko nabonye nta gahunda afite, ariko afite nimero z'umuntu nabaza. Umuntu se ni? Ni umuntu bita Katabarwa. Akora asanzwe abikora, azi niko kazi kamutunze. Yanshakira nk'umuntu nyine akamuhamagara akabikora, ariko mfite nimero ze. Mbese izo nimero ze ziri hehe? Ndazifite hano muri phone. Ndabona turebe. Kanze nzikwereka muhamagare. Dore ngizi. Ni Katabarwa. Muhamagare. Yego shaho, yego, niwe Katabarwa tuvugana. Okay, noneho bambwiye ko ujya ukora ibintu by'amasuku, nibyo cyangwa bakubeshye? Okay, noneho hari ahantu nari mfite akaraka, waza tukavugana. Niba wewe ntari wowe utuye hehe? Okay, noneho zamuka wowe, nugera hano hafi ku cyapa umpamagare, ndahita nkurangira tu. Oya, ntugire ikibazo, nari banguka ngiye kugenda nsigaye tuvuganye kuko mfite gahunda nyinshi ngiyemo. Okay, nari bitebuka wihuta, nari bitebuka wihuta. Ambwiye ko agera mu minota nk'itanu yonyine, ntabirenze. Okay. Yamani, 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 komere cyane, mukomere, mwari muri aha ariko? Ntaho, tumeze neza. Niba mukoze uri kumbwira. Iyi niyo nakubwira, ariko yaza amasuku cyane. Njye ndakora. None se? Ndi tutaravo. Ukora iki? Ndampaye, umva, ibintu bijyanye n'amasuku, urumva? Urumva ibintu bijyanye n'amasuku nakoze mu gisimenti hose, hari hose ninjye uhakora ibintu kijyanye n'amasuku, ariko nzi. Nkubaze. Akazi kawe iyo umaze, mbere yo kugakora abanza ukavuga se? Uzi ko mbona ukora buri munsi, ko mbona uri kurya, ubona ko usanga akazi ntabwo uraruha. Ikintu kijyanye n'amanuza n'amasuku. Okay, twivugane rero. Hari ahantu mfite inzu nshaka gukoresha. Yego. Irimo ibintu by'umurayi. Ndashaka n'umuntu wasukuye ari amakaro nyine n'amatapi arimo byose nyine, isuku. Nyine ubikora utembwira. Ntugire ikibazo, aho ngaho ndimo neza, urumva, ndahakora neza mba. Ahubwo se ni inzu y'ibyumba bingahe? Ibyumba 8. 8. Na salle à manger hariho na salon. Salle à manger? Eh. Salle à manger aho ngaho ni Salle à manger urayizi se? Mm. Salle à manger ni iki? Cya kintu kiba giteretse mu muryango se, ndabizi ibintu by'amasuku. Ubundi njya nkora n'abantu buzuye, ariko wowe sinzi iyo ngukuye. Ndabubwira ikintu kijyanye n'amasuku. Salle à manger Mm. ni ahantu barira, muri salon ahantu barira. Aha. Byose biri ku ruhande gutya. Aha, ntugire ikibazo, ndabikora neza. Ngaho. Wanjye bindi mu maraso, nabirezwe na sogokuru ndetse na nyogokuru na mukadata. Ariko reka nkubwire, nubwo ngiye kuguha akazi, ariko nukunda amandazi ntabwo uzubaka. Aha. Kuko iwacu mu cyaro bayita nzaba nubaka. Ngo sinzi wenda mu mujyi uko muyita, ariko uzabikosora. Muya mu mujyi hano mba ndi supure, mba ndi tutaravuga, buri kintu cyose ndakora njye Katabarwa, nta muntu utanzi muri uno mudugudu. Noneho rero- Muri uno mujyi wa Kigali, Giporoso, Remera hose ni njye muntu bazi ko nzwiho gukora cyane. Umunwa mukeya. Ese inzu yawe iri hano haruguru se? Eh. Ntugire ikibazo, iriya ndayizi, nsanzwe nyizi. Rega mbere yuko menyana nawe, mbere yuko menyana na madamu wawe, hari nari nsanzwe mazi. Mbere yuko mumenyana, mwahuriye he mujye kumenyana? Twahuriye mu isoko aje kugura inyanya, urumva, n'indagara n'ubunyobwa. Nabyo urabicuruza se? N'igitunguru. Hoya, nabibonye nyine tashye, naho ngo twahuriye. Uzayikora mu gihe kingana iki? Uyu ni ako kanya, ngenda ndahita vuba basi. Sinakubwiye ko ndi tutaravu? Ndi tutaravu, tutaravu. Waba usobanukiwe icyo ari cyo? Oya, nsobanura, ni ibiki? Je ne sais pas, une depression pas, ni ibyo ngibyo. Ubwo se usobanuye iki muri ibyo byose? Urumva, je ne sais pas, une depression pas, ni abantu nyine baba bafite power, power, power. Power ni iki? Eh, Power ni iki? Imirongo. Imirongo. Ariko mu buzima busanzwe rero, niba ujya unywa itabi rigabanya. Ntabwo itabi turinywa, usibye nyine, usibye ko twebwe urumva dukunda kurya cyane. Ahubwo fasha gutya mbanze ngende mu kazi. Mabuja, wari urahari ko Maze. Umugabo wawe nizere ko nawe ari utarava. Ariko nawe nkojeje isoni, uzi urya we. Oya, reka hejuru nuko ntabwo akunda, nta muntu wihishira. Uzi ukuntu mubwiye ngo uzi akazi? Icyo kazi n'ubundi ko ndakazi, yaba ari ukurya, yaba ari ugukora, buri kintu cyose ngewe mva iri personne pas. Ibikoresho se urabyigurira? Ibikoresho? Reka n'inuzana n'indobo n'amazi na Omo. Yonyine se? Ibyo hey Mungu wangu. Ngewe munegereze. A few moments later. Kakashobotse. Shefu we, nkuko nabikubwiye, ubu nibwo ndangije. Ye ngo usange ahandi nkuzanira agafunguzo. Nkuko nabikubwiraga, ngende tutaravu. I don't want peace. Tutaravu. I want problems always. Oya, nacyo reka nkuzanira agafunguzo. Ye, ndasoje pe, imirayi nayimanuye, mbo ibirahure nabyogeje, amarangi nayakubye, inzugi nazimanitse, ahantu hose nahakubye, nta hantu hamwe hatari isuku pe, n'igikoni nagikubye. Ujya ntabwo naguhenda, ntacyo uragira trani kuri taransiniki ye. Imboga irariye. Yego, ndaje kamuzanira agafunguzo. Sawa. Bo. Salama, salama. Meze bite, Mugabo. patron? Hey, Ni neza ariko. ukomeye cyane. Muraho, muraho. Ni amahoro se. Ukomere cyane. Hano se ko baturangiye inzu? Mushaka inzu? Muri iki gipangu niho baturangiye, sinzi Inzu? niba ari hano. Yo gukodesha? Shaka inzu yo gukodesha. Yo gukodesha. Irahari se? Yego. Yego nyine, urumva nibwo nari nyimara, nari maze kubwira akadogo ngo ayikoremo amasuku, yayirangije. Reka mbwire ntuze we. Mubwire ko ari oya, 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 ngo wirya inani, mureke, mureke, oya, wo wirya inani, mwihorere uwo nguwo wa 250, mubwire ko inzu ihari. Ye, mubwire ko ubu irahari, irahari. Ye, sawa, mubwire uwo wirya inani, wowe bumwihoreye, bumwihoreye. Ye, sawa. Muje Ese, gushaka bro, inzu? Inzu irahari se? Twashakaga inzu, ibyumba bitatu, salo, douche na toilette indani. Ese ubundi ubu ntabwo ari mwebwe mwari mwavuye hano ejo bundi ra kuyibaza? Oya, ntabwo ari twebwe, twebwe tuhageze. Iyi nzu rero ndabona ariko ntacyo mwayigura da, mwayigondera. Iyi nzu iri ku isoko. Iri twe dushaka yo gukodesha, apana kugura. Iri ku isoko. Iri ku isoko. Iri ku isoko nyine, irakodeshwa. Ifitemo ibyumba bitatu na salo, ifite metero 80 kuri 96%, ukubye ubugari 896. Dushaka ni ibyumba bitatu, salo, douche na toilette indani. Mbo 250 ku kwezi, usizeho na konsiyo, kandi urishyura amezi 2. Konsiyo yangahe? Salo 25 nayo ni menshi ku byumba Urashyiraho bitatu, konsiyo ntabwo y'100, ntabwo nabahenda, ndabona mukiri abajene. Irimo douche na toilette ndetse n'akwiborosereza. N'indani. Oya, reka, reka, reka. Ubwo ngubwo uretse nitabe, uretse gatoya. Tugirire bati kwihuta. Yego, Mariteza. Anya n'ibindi. De Maritezari nawe rwose, umva twamukoranye ku Kimicanga, buranyibutsa. Reka da, ko numva wahuye n'ibibazo, mwana wa mama. Baba we. Uri kudu. Ihangane, ni ukuri. Uretse hujo, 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 nubizi ntabwo erega umwuga nawureka, Mariteza, ntabwo umwuga nawureka, ntibishoboka, umwuga ntabwo nshobora kuwureka. Inzu ndayifite pe, umpamagaye n'ubu ngubu ndi kumwe n'aba ye ye. Twayifashe. Kujya mwayifasha se mwanyishyuye? Ariko kuko se amafaranga yabuze. Kikwera buri Mubwire tunegosiye. Marikaza ye. Mubwire waje muvugishe. Ntacyo, reka mbanze naniranwe, mbanze mvugane nabo numve ko tunaniranwa. Nitunaniranwa ndahita nkubwira wishyure. Sawa, bujya nugira ikibazo, inzu zo ko nzifite hano mu Gisimenti, i Remera, Giporoso, Kabeza, Kicukiro, hose inzu ndazifite, yego. Dukeneye inzu mwana, turi kwihuta. Sawa, kamanze mvugane nabo, kamanze mvugane nabo. Oya, ziba zaratuvunnye, nibwo nari maze kubwira na Kadogo yari amaze kuyikoropa. Sawa ye. Ah, nibyo twakubwiraga, uri kudutinza. Mwishyura 25 nyine mujye mu nzu, kandi murishyura amezi 2, ubwo ni 500. Murahita mumereza 500 ayifunze, murashyiraho na konsiyo y'ibihumbi Ariko 200. nubwo twavuganye twarebyemo indani. Murashyiraho konsiyo, nta kibazo. Inzu, icyo inzu nta kibazo, nta N'abantu kibazo. bashaka inzu, reka tubisore. Ye. Ni 400,000. Yego. By'amezi 2. Ujya ni 25, murishyura amezi 2, ku kwezi ni 2. Ariko witunaniza nuko ubonye ko dushaka inzu cyane ngo ushake kutunaniza. Okay. Yeah. 25 na kosi iriho na Nta konsiyo iriho. Eh. Urumva se njyewe na Cyangwa mubona mubona twaraje mu mujyi wa Kigali kubara inyenyeri zo mu mujyi wa Kigali. Desa amezi 2 katresa n'ijana rya kosiyo, tugende tunegosiye tubisoze dukomeze. Niba ubyanze turi kwihuta natwe, ubwo turigendera. Kuki ntacyo, nimwishyure nabi. Okay. Tutegereje gukora inyandiko cyangwa turagwa kuri phone yacu? Ujya muyame kuri telefone, ntacyo, zana mbahe nimero muyame. Mwishyure nta kibazo, mubwire. Mbo 079 3, okay. Sirimo 500,000, 500. Ye. Ubwo harimo Inzu yanjye muzayifate neza. Wese ufite konsiyo, si ibyo tuzagiza 100 isigaye rizaza. Ya, nizo ngizo katabarwa. Imbaga irariye. Okay. Ujye nta kibazo, ubu ngubu inzu ni iyanjye, ubu inzu ni aberetse mbanza ndeba ko message yaje ha. Reba twahita tuyitaha, nta kibazo, bibaye biri ngombwa. Yaje, message nayibonye. Mbo inzu ni iyi ngiyi rero sasa. Mwinjire mwebwe. Iyi ngiyi. Mwinjire mubanze murebe, mugere muzenguruke mu madushe hose. Mwinjire murebe. Ihwera were gusa. Ngese ngira inzu Kigali. Bosi we, none se amasuku nari ndangije kujya kora, ariko bano bantu mbonye baje mu nzu yawe barimo barambwira ngo ni mwene wanyu, njye ndabaretse nyine inzu bayinjiyemo pe. Barambwiye ngo inzu ngo nimbareke ngo binjire, ngo inzu ngo ni mwene wabo, ngo baje kugusura, ngo baje kukureba, ngo ubushize ngo mwari mwaranayiguze. Numva birancanze, ujya amasuku njye nari narangije kuyakora, iyi nari nayakoze, nari nayarangije. Banguka rero urebe, banguka, numvaga bambwira ngo ni mwene wanyu. Sukire handi na mabuja se madamu wawe niwe mvuga. Sawa, ni mubanguke, bari mu nzu nabaretse binjire. Umva nari nkuko nari bahamagaye, ari hariya barimo barinjiye. Bakubwiye ngo muhura? Bakubwiye ngo Duhura njyewe. Ngo bagusanze mu rugo. Hanyuma barambwiye ngo ni mwene wanyu, urumva? Ariko ukuntu mbabonye ni ibisambo ariko byambarishijwe neza. Kimwe cyambaye umupira w'umukara, ikindi cyambaye ishati y'umweru. Rero bari mu nzu, njye mbasize mu nzu, basize bari gusohora ibintu byose. Tugende nta kibazo. A few moments later. Njyewe ndakubwiye ngo nagiye kubona ngo nabaye bagize ute, dore ni abangaba barega ntaba. Basore. Ntaba. None se ko najya ngunda kwimuka muri zino minsi, ugiye kunyimura? Dore naba. Mudusuye tutabateguye, ko nta twari dufite ahubwo. Naba. Wowe bite kugarutse? Niko kugarutse vipi? None se muri gahunda yo kunyimura imeze? Bana n'uyu nguyu. Ntabwo mwambwiye gahunda neza. Niwe turi kuvugana aba bantu bakuye mbona meruka tuvugana ibyacu, sinzi bano. Musore. Ni ukuvuga ngo naba ngaba naguhamagaye. Muri gusa. Sibyo? Ni ukuvuga ngo iyi nzu niho bari uhari. Yeee. Barazi. Yego. Baguciyeho imfunguzo bazikuye hehe? Binjemo. Njyewe narimbaye narakinga. Barambwira ngo ni mwene wabo. Ni mwene wabo. Inzu ni yanjye papa. Mwese muri bene bacu. Inzu ni yanjye. Nta kintu dupfana. Uranzi se? Urumva? Urabona sa kintu dupfana? Muratuzi se? Nabo wabo ngabo, nabo nabo ngabo nabo. Itonde, itonde. Itonde. Wiye. Ikinyegera. Itonde, inzu ni iyanjye wangu. Ufite ikibazo cy'inzu ni yacu, ubundi vipi? Mbese mwarayiguze? Twarayi ntabwo Twayije twayiguze, ahubwo hano, twayije hano. turayikodesha. Hano twayitiriye. Mukodesha inzu yanjye? Ahubwo nanjye mbonye kama sinzi Imana ibigenza ute, mbonye bafite akavuyo. Iyi Sinzi nigga ariko bavuye. menya iba yanyweye itabi ryinshi. Urumogi urunguru mufite Ni ukuvuga muranywa mugahaga mukaza Mworoshye, mworoshye. Ni kudusindira. ukuvuga ngo inzu yanjye mwarayikodeje Twarayikodesheje. igihe kingana iki? Dufitemo amezi 2. Mwayikodesheje hamwe nande? Bosi. Nande? Na nyiri inzu ahubwo tubaze ngo twayigezemo Bosi we. niba Bosi. yawe twayigezemo dute? Bo bosi na mabuja, urumva? Hano ni Nari iwacu, ahubwo mudufashije tutarazana ubuyobozi, mwasohoka mukagenda mukaduha amahoro yacu. Bosi. Kuko inzu tubamo. Bosi, urabizi ko ngiye katabarwa, ndi umwana mwiza nkuko nari nabikubwiye, ndi tutarava akazi kose gakora neza, ariko njyewe ndagiye. Nakubwiye. Ye. Ntabwo amagambo menshi. Ye. Ni ukuvuga ngo Bosi. imfunguzo iri hehe? Imfunguzo iri hehe? Imfunguzo ziri ku kabati kuri etajeri. Mbo ibyanjye ngiye nabirangije, sigara n'ibyo n'abavandimwe bawe. Iyi mbwara. Garura iyo mbwa ibisobanuro, bwana.